reka tuvuge ku ngufu z'imirasire y'izuba nk'umutabazi umwe rukumbi isi isigaranye kugira ngo ikomeze kugira amashanyarazi. Reka tuvuge ku nzira binyuramo ngo ubushyuhe bw'imirasire y'izuba buhindurwemo ingufu z'amashanyarazi. Iki kiganiro cyitwa Waruziko. Dukunda iyo mu cyumva ikaze. Nubona imijyi minini ishashagirana, imihanda myiza igerekeranye n'ibinyabiziga bitagira uko bisa, buri gihe uzajye wibuka ko ari akazi kakozwe na peteroli. Iyo peteroli itaza kubaho, dushobora kuba twari kuba tukigenda ku ndogobe dufite ubwoko bw'ibiti ducana bikabonesha amazu yacu. Gusa twese turabizi, vuba aha ngaha twarabyumvise mu makuru ko ibirombe bicukurwamo uyu mutungo kamere birimo gukama. Kugira ngo ibyo twubakishije peteroli byose byo gusenyuka, dukeneye kandi dutegetswe kwerekeza amaso yacu ku masoko y'ingufu z'amashanyarazi kamere adashobora gukama. Iyi niyo mpamvu yatumye dutegura iki kiganiro, kandi iyi niyo mpamvu izuba riva ahantu hose ari ryo rihanzwe amaso, ndetse n'ikoranabuhanga mu guhindura iyo soko y'ingufu idakama mu mashanyarazi rikomeza kwiyongera mu isi, kuko buri mwaka umwe mu isi yose hakorwa kilowati miliyaridi 135 na miliyoni 900 z'amashanyarazi akomoka ku izuba. Ni ukuvuga ko buri segonda mu isi yose hakorwa kilowati 32 na 825 z'amashanyarazi akomoka ku izuba buri segonda rimwe. Ibi ntabwo ariko byahoze, kuko kugeza mu kinyejana cya 18 ingufu abantu bakeneraga zose bazikuraga ku bikomoka ku matungo no ku mashyamba. Nyuma yaho havumbuwe ubundi bwoko bw'ingufu, nazo ziba zipakiye ku bisigazwa by'ibimera n'ibinyabuzima byapfuye mu mamiliyoni y'imyaka ishize. Izo ngufu zikaba zipakiye hasi ku ndiba y'isi mu byitwa peteroli, amakara na gaz naturel. Bitewe nuko ibi bicanwa byose biba bigizwe n'ibisigazwa by'ibimera n'inyamaswa zapfuye kera cyane, iyo tubicanye tuba turekuye ingufu z'izuba zabibeshejeho kera cyane bitarapfa. Peteroli yaka kubera ko ikozwe mu bimera n'inyamaswa zigeze gukoresha urumuri n'ingufu z'izuba kugira ngo bibeho. Nk'uko byumvikana n'ubundi uko byagenda kose, izuba niryo ritanga ingufu nyinshi ziba kuri iyi si. Ibi bikorwa mu buryo buziguye n'ubutaziguye. Ariko ibi bicanwa bigomba kuba atari byinshi mu butaka, kubera ko ikirombe cya mbere cya peteroli cyavumbuwe ku itariki ya 27 z'ukwa munani mu 1859, ni ukuvuga mu myaka 159 ishize. None baratubwira ko muri iki kinyejana peteroli ishobora kuzashira munsi y'ubutaka. Ibicanwa twubakiyeho ubuzima bwacu bwose nta nubwo bitubeshejeho ibinyejana 3 by'imyaka. Uku kuba peteroli igiye kudutenguha mu gihe twari tuyikeneye cyane kuko twabaye benshi cyane, byiyongeraho kuba mu buzima bwose twabanye nayo yaratwandurije ikirere n'ibidukikije. Yakijije benshi muri twe, yica abandi batari bake. Mu bihugu biteye imbere buri munsi basabwa kugabanya ingano y'ibicanwa bya peteroli n'amakara bakoresha. Bitewe nuko ibi bigoranye, igisubizo kirambye ni ukwerekeza amaso yacu ku munywanyi wacu wa kera, izuba. Mwari muzi ko ingano y'ingufu izuba ryohereza ku isi mu gihe cy'isaha imwe zishobora guhaza iby'isi ikenera byose mu mashanyarazi mu gihe cy'umwaka? Ikibazo nibaza ni impamvu tutatangiye gukoresha ingufu z'izuba kuva kera. Izuba ntiryanduza ikirere, kandi nta ngaruka riteza mu birebana n'ihindagurika ry'ikirere, kandi ryarinda ibihugu guhakwa n'ibigo mpuzamahanga bicukura bikanagurisha peteroli. Izuba ni irya buri wese, nta mpungenge zihari z'uko abaterabwoba bazarishimuta. Ibi byose bikiyongeraho ko ari ikigega cy'amashanyarazi kidashobora gukama. De plus, les réserves sont illimitées. Infinite supply. John Cleese ni umunyamateka akaba n'umushakashatsi mu bicanwa bituruka kuri peteroli n'ibindi byose bituruka mu butaka, ndetse n'amasoko y'ingufu z'amashanyarazi adakama. Umugabane wa Afrika hafi ya wose, usibye igice gito cyawo cyo muri Afrika y'Amajyepfo ndetse n'amajyaruguru hagana ku nyanja ya Mediterania, ahandi hose hasigaye ni igice cyiswe zone intertropicale, igice kivamo izuba hafi umwaka wose. Mu minsi 300 kuri 365 igize umwaka tuba dufite izuba.
nyamara iyo urebye amafoto y'ibyogajuru agenda afatwa mu ijoro bigaragara ko iyo bwije isi yose ibibona, imijyi yose yo mu isi ikaba yaka amatara, ariko hari ahantu hamwe haguma mu mwijima. Muri Afurika ahaba izuba ryinshi haba hari mu icuraburindi mu ijoro, umugabane w'abirabura uhora mu kizima. Iyi igomba kuba ari nayo mpamvu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ubwo yitabiraga inteko rusange ya mbere y'ihuriro ry'ibihugu byifuza kubyaza imirasire y'izuba ingufu z'amashanyarazi i New Delhi mu Buhinde, yavuze ko ibihugu bivamo izuba ryinshi bitakabaye bibura amashanyarazi nk'uko bigenda. The sunniest countries on earth should not lack for energy. The fact that they do is unacceptable. Ibihugu bivamo izuba ryinshi ku isi ntabwo byakabaye bibura amashanyarazi. Kuba biyabura ni ikinyuranyo cy'uko ibintu byakagenze, kandi ntibikwiye gukomeza kubaho. Iyi niyo mpamvu ibihugu birenga 1/2 cy'ibyasinye bikanemera gushyira mu bikorwa amasezerano ashyiraho iri huriro, ari byo ku mugabane wa Afurika. Ingufu zikomoka ku zuba ni kimwe mu bisubizo ku ihindagurika ry'ikirere. Mu kwihutisha ishyirwa mu bikorwa ry'aya masezerano, tugatangira kubona inyungu zishingiye ku bidukikije. Ingufu z'amashanyarazi akomoka ku zuba zigomba kuboneka nk'uko izindi ngufu z'amashanyarazi zose ziboneka. Gukora ibi ntabwo ari ukurinda ibidukikije gusa, ahubwo ni no kurinda abantu n'imibereho myiza yabo. Energy sources. We are not just protecting the environment, we are protecting people and their well-being. Hari ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka wa 2018 bivuze ko ibihugu bivamo izuba ryinshi bishobora kuzaba ari byo bigira amashanyarazi menshi kurusha ibigira izuba rike. Hari igihe amashanyarazi yose y'isi azajya akorerwa mu butayu. Izuba ryaba ari ryo peteroli y'ejo hazaza. Inyito uburasirazuba bwo hagati isa n'ihuzwa na peteroli. Kenshi nuvuga peteroli uzaba uvuze Iraq, Iran, Arabie Saoudite, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Uyu munsi imijyi ya Dubai na Abu Dhabi yamaze kuba ikimenyetso cy'insinzi ya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Iyi mijyi kuyirebesha amaso byonyine bikwereka amafaranga. Ahantu habereye kwishimisha hakabiraha, hakaba imiturirwa isumba iyindi yose yo ku isi. Harasa nk'uruganda rw'amafaranga. Bashobora kugura ikintu cyose bashaka kuri iyi si kubera ko bafite 8% by'ibigega byose bya peteroli byo ku isi. Gusa ubu bukire bushingiye kuri peteroli bufite n'urundi ruhande rutari rwiza tutabona kenshi. Gucukura no gukoresha peteroli na gaze nyinshi muri ibi bihugu byatumbagiranye n'umubare w'abaturage. Uyu munsi Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ziri mu bihugu aho buri muturage ku giti cye yohereza ibyuka bihumanya ikirere byinshi kurusha abandi twese dusigaye. Ngiyi impamvu aba bakire kuri peteroli uyu munsi bashoye amafaranga menshi mu kubyaza izuba ingufu z'amashanyarazi. Ku rugendo rw'amasaha 2 uvuye ku murwa mukuru Abu Dhabi rwagati mu butayu, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zahubatse urugomero rw'ingufu z'imirasire y'izuba rwiswe Shams bisobanuye izuba mu Cyarabu. Nirwo rugomero rw'imirasire y'izuba runini mu bihugu byose byo mu burasirazuba bwo hagati, rukaba rumwe mu ngomero z'imirasire y'izuba nini ku isi. Ruri kuri metero 1800 z'uburebure na metero 1200 z'ubugari. Nubara neza uraza gusanga ahantu wahatereka ibibuga by'umupira w'amaguru bigera kuri 300. Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zose ziherereye ahantu izuba riva kurusha ahandi hose kuri uyu mubumbe. Babona izuba iminsi 365 mu mwaka. Mu mwaka wose haba hava izuba. Babona izuba buri munsi, kandi ingano y'imirasire y'izuba riva Abu Dhabi cyangwa se Dubai cyangwa ahandi muri iki gice cy'isi iba ari imirasire myinshi kurusha iyo twebwe tubona turi i Kigali. Mu bice byinshi by'isi by'umwihariko mu Burayi bakira kilowattheure 1200 z'imirasire y'izuba buri mwaka kuri buri kilometero kare kimwe. Mu burasirazuba bwo hagati bo bakira kilowattheure 2300 z'imirasire y'izuba buri mwaka ku kilometero kare kimwe. Ni ahantu heza ho kujya igihe cyose waba ushaka izuba. Urugomero rw'imirasire y'izuba rwa Shams rwubatswe n'abaenjeniyeri b'Abafaransa b'ikigo mpuzamahanga cya Total. Murabazi basanzwe bacuruza bakanacukura peteroli.
kuvugura urugomero ntabwo bivuze ko ari umusozi wuzuyeho za pano solaire cyangwa se za pano photovoltaïque nk'uko tubibona kenshi. Oya, ni umusozi wuzuyeho indorerwamo nini cyane zitwa module. Shamze hari mwene izi module cyangwa se mwene izi ndorerwamo 9,200 kandi buri imwe ipima metero 12. nawe urumva aho ziri uko hangana. Laurent Longuet niwe wayoboye ibikorwa byo kubaka uru rugomero. Alors c'est différent, effectivement, les panneaux photovoltaïques sont plats, ici comme tu le vois les miroirs sont pas plats, ils ont une forme parabolique. Indorerwamo dukoresha zitandukanye na pano photovoltaïque musanzwe mubona. Pano ziba ari ibintu birambuye barambika ahantu zigakurura izuba, mu gihe izi ndorerwamo zo zigiye zigonze nk'ibisahani. Umumaro wo kuba zimeze nk'ibisahani ni ugukurura imirasire y'izuba yose ibyerekejeho bikayikusanyiriza ahantu hamwe mu izingiro ryabyo. Muri iryo zingiro dusukamo amavuta ameze nka yayandi bashyira muri za moteri z'amamodoka. Y'izuba rivuye ayo mavuta arashyuha akagera kuri degrés Celsius 400. Celle qu'on met dans les moteurs de voiture. Cette huile va être réchauffée à presque 400 degrés par le soleil. Amazi arimo kubira aya mucanira mu ngo abafite degrés Celsius 100. Izuba rishobora gushyushya ikintu ku rwego rukubye inshuro 4 amazi arimo kubira. Ibyo bisahani by'indorerwamo biteye ku buryo bireba mu zuba neza buri murasire birawukurura. Bitewe nuko isi izenguruka izuba nubwo bisa nkaho ari ryo rizenguruka, ibyo bisahani by'indorerwamo bikoreshwa na mudasobwa ibizi isaha n'iminota n'itariki kandi kabizi umuvuduko isi ikoresha mu kuzenguruka izuba kandi nanone ikabiza aho izuba riherereye. Iyo mudasobwa ihora izengurutsa ibyo bisahani ku muvuduko w'isi ku buryo bikurura izuba aho ryerekeje hose bigahora bireba mu zuba uko byagenda kose. Impamvu izi ndorerwamo zifite isura nk'iyigisahani mu by'ukuri nawe wabyumva uramutse ufashe ibati rirambuye ukarirambika ahantu ku zuba hanyuma ugafata n'igikarayi cyangwa se ikintu kiri parabolique cyangwa se gifukuye nk'igisahani. Uramutse upimye ingano y'imirasire y'izuba buri kimwe muri ibi cyakira wasanga igisahani mu kuba gifukuye kirundanyiriza hamwe imirasire myinshi kandi kikayohereza ahantu hamwe. Ku rugomero rwa Shamze imirasire y'izuba irundanyirizwa ahantu hamwe n'ibisahani by'indorerwamo ikoherezwa mu izingiro ryiswe foyer. Iyo foyer ni ishyushya amavuta aba yashyizwe ahahurira bya bisahani akagera kuri degrés Celsius 400. Iyo yashyushye kuri uru rwego ahita yoherezwa mu cyiswe échangeur, ariyo mashini nayo iba yarashyizwemo amazi. Amavuta ashyushye kuri degrés Celsius 400 iyo yivanze n'amazi akonje amazi nayo ahita abira. Iyo mashini ihita ihindura ya amazi mu mwuka. Umwuka ushyushye ugakaraga turbine nutumeze nk'udupine turi muri iyo mashini ari nako ihita ikora amashanyarazi. Gusa kugira ngo ibi bishoboke bisaba izuba ryinshi cyane kugira nibura kuri kilowattheure 2000 kuri metero kare imwe ku mwaka. Il y a encore quelques années, le solaire, ça restait... Mu myaka itari myinshi ishize amashanyarazi akomoka ku zuba yabaga ari utuntu duto bashyize hejuru y'amazu tugatanga amashanyarazi y'intica ntikize. Uyu munsi birimo birahinduka kuko hasigaye hakorwa inganda zitunganya amashanyarazi y'izuba. Changer d'air et de changer de phase. On rentre dans une phase vraiment industrielle aujourd'hui. Ni Laurent Longuet. Ibyo yavugaga niko bimeze. Uyu munsi imijyi yose wageramo ishashagirana, inyuma yayo haba hari indi sura idasa neza. Ibyuka bihumanye byoherezwa mu kirere ku kiguzi cy'uko gushashagirana. Amashanyarazi hafi ya yose akoreshwa mu gutuma imijyi ishashagirana aba yarakozwe n'ingomero zikoresha amakara cyangwa se peterole yohereza mu kirere amatoni n'amatoni ya za gaz carbonique. Uyu munsi abami ba peterole ari bo Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu barimo kubaka umujyi uzaturwa n'abantu 40,000 ariko abo bantu bakaba bohereza mu kirere ibyuka bigihumanya 0. Bwana Ahmed Mohamed Bagoum niwe muyobozi w'uyu mushinga. The challenge is of course to build a city that's... Imbogamizi hari no kubaka umujyi munini ushobora gukorerwamo ubucuruzi, umujyi urimo ubuzima bwiza kandi utanduza umwuka w'ikirere. Icyo twitayeho cyane ni ukureba uburyo uwo mujyi wazaba udahenze. Ni ibintu tugomba gukora ku nyungu zacu no ku bazadukomokaho. C'est une nécessité pour nous et pour les générations à venir. For our generations to come. Ni ukuvuga ko n'ibinyabiziga bizajya bigenda muri uyu mujyi hari ibinyabiziga bizaba bikoreshwa n'amashanyarazi. Abu Dhabi ndetse no mu bindi bice bya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu mu gihe cy'impeshyi hashobora gushyuha kugera kuri degrés Celsius 60. Degrés
degre Celsius 60 ni hafi gushya. Mu kwirinda gushya bubatse bimeze nk'imiturirwa bikoresha ingufu z'izuba bigakora akazi ko kwegeranya umwuka wose ushyushye uba uri ku gice cy'isi cyahagana hasi hano dutuye. Ibyo bimeze nk'imiturirwa cyangwa se iminara byegeranya uwo mwuka ushyushye bikawuzamura hejuru aho abantu badatuye, noneho bikamanura umwuka ukonje. Ni climatiseur z'umujyi wose, bakora amahumbezi y'umujyi wose bakoresheje ingufu z'izuba. Umujyi wa Masdar City numara kuzura nta modoka n'imwe ushobora kuzahurira nayo mu mihanda. Imihanda yose izajya ikoreshwa n'imodoka zikoreshwa n'amashanyarazi izaba iri munsi y'ubutaka bw'umujyi, aharimo kubakwa imihanda izajya igendaho imodoka zitagira abashoferi. Buri modoka izajya ikoreshwa n'amashanyarazi y'izuba, ikazaba inafite akuma kitwa capteur gakorana na rukuruzi zizajya ziba zitabye muri beto cyangwa muri kaburimbo izo modoka zizajya zigendaho mu butaka. Utwo twuma cyangwa se capteur zo mu modoka zizajya zikurikira rukuruzi zitabye mu muhanda. Ni ukuvuga ko rukuruzi zizaba zitabye ku murongo mu muhanda zizajya zikurura buri modoka igenda izikurikira, ntibibe bigisabye umushoferi wo gukaraga cya kindi bakaraga batwaye imodoka ngo arayobora. Buri modoka kandi izajya ibirimo utwuma dusa n'udukurura cyangwa se n'uduhumurirwa n'izindi modoka, capteur de proximité. Izi capteur zizajya zituma imodoka imenya ko hari indi irimo kuyikurikira cyangwa se iri imbere yayo mu nzira, maze ikagira intera itagomba kurenga isatira indi kugira ngo zitagongana. Mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda hari uruganda rutunganya amashanyarazi akomoka ku zuba. Mu murenge wa Rubona mu karere ka Rwamagana hegitari 18 zose ziriho bya byuma bikurura imirasire y'izuba bizwi nka panneau photovoltaïque. Megawatt 8.5 z'amashanyarazi yose u Rwanda rufite ava ahangaha. Izi panneau photovoltaïque zo zibigenza zite ngo zihindura imirasire y'izuba mu mashanyarazi? Zandorerwamo z'ibisahani zikurura izuba zikarihinduramo amashanyarazi twavuze, zo zifashisha ibindi bikorwa remezo bimeze nk'ibyo mu ruganda kugira ngo zikore amashanyarazi, mu gihe panneau solaire photovoltaïque y'ubwayo ari uruganda ku giti cyayo. Niba ufite hejuru y'inzu yawe panneau photovoltaïque, ubwo ikurura izuba igahita irikuramo amashanyarazi ako kanya bitanyuze mu yandi mamashini. Byose bishingiye ku bikoresho panneau solaire ikozwemo. Silicium, kiriya kirahure kijimye cya panneau photovoltaïque kiba gikozwe mu mucanga uyu twirirwa tugenda hejuru. Uwo mucanga ni silicium, ni kimwe mu bikomoka ku butabire biri ku isi ku bwinshi nyuma ya oxygene. Silicium kimwe n'ibindi bintu byose bifatika bituzengurutse ari byo bita matière, nayo igizwe n'ibyita atome. Atome ni kimwe mu bigize buri kintu cyose gifatika cyangwa se matière, ikaba igizwe n'umutima cyangwa se noyau. Uwo mutima cyangwa se noyau inyuma yayo haba hariho ibyitwa electron. Izi nazo ni zimwe mu bigize ama atome. Umuriro w'amashanyarazi twarabivuze mu bindi biganiro ko ari ukuzengurukanaho kw'ama electron. Igikomoka ku butabire cya silicium cyo gifite umwihariko ugereranije n'ibindi, kuko buri gihe iyo ushyize silicium ku zuba, electron ziyigize zihita zitangira kunyeganyega zerekeza mu byerekezo byose. Iyo ntebe wicayeho nayo ni matière, nayo ifite atome ziyigize n'ama electron, ariko yo iyo ushyize ku zuba ntabwo electron zigize atome yayo zitangira kwivumbagatanya nk'uko bigenda kuri silicium. Abantu bakoze panneau solaire photovoltaïque rero kugira ngo bashobore gukora amashanyarazi bakoze ku buryo bagonganisha ubwoko bubiri bw'ama electron agize atome ya silicium. Kugira ngo electron cyangwa se bya bimwe mu bigize atome zishobore gukora amashanyarazi bisaba ko zigirana amakimbirane. Uruhande rumwe rugomba kuba ruriho electron nyinshi, urundi rukaba ruriho nkeya. Niyo mpamvu kuri za panneau solaire photovoltaïque igice kimwe cyazo aricyo kiriya cyo hejuru cy'ikirahuri kiba kigizwe na atome za phosphore. Atome za phosphore ziba zigizwe na electron nyinshi cyane, mu gihe igice cyo munsi ya panneau photovoltaïque aricyo kiriya barambika hasi kiba kigizwe na atome z'ikinyabutabire cya bore. Bore iba ifite ama electron make cyane. Mwibuke ku mabuye atanga amashanyarazi ari yari yadushyira muri radio
cyangwa se za batiri haba hariho ibyitwa borne, ni twa twinyo duhura tugatanga umuriro w'amashanyarazi. Kuri pano naho igice cyo munsi aricyo cya kindi kitagerwaho n'izuba ryinshi mu buryo butaziguye kiba kigizwe na electron za bore, electron ziba ari nkeya cyane. Aha niho hari cya kimenyetso cyakuramo, mu gihe cya kirahuri cyo hejuru kiba kigizwe na electron za phosphore ziba ari na nyinshi, ariyo borne cyangwa se cya kimenyetso cyateranya cyangwa se positive. Ikiba gihagije kugira ngo panneau solaire ikore amashanyarazi ni uguhuza izi borne cyangwa se ubu bwoko bubiri bw'ama electron, ukazihuza ukoresheje urusinga, ako kanya amashanyarazi akavuka bidasabye indi mashini iyo ari yo yose. Niyo mpamvu hari amaradiyo akoresha udupano photovoltaique dutoya, ukayishyira ku zuba igahita ivuga bitanyuze mu zindi nzira. Uruganda rutunganya amashanyarazi y'izuba rwa Rwamagana rukora megawati 8.5 z'amashanyarazi. Iyo rutaza kuba urugomero rw'ingufu z'izuba, rukaba nk'urugomero rutunganya ingufu za gaze, rwari kuba rusohora gaze carbonique cyangwa se umwuka uhumanye utari munsi ya toni 10,000 buri mwaka. Uyu nguyu ku kirere no ku binyabuzima bimwe natwe turimo ntabwo ari inkuru nziza. Toni 10,000 za gaze carbonique buri mwaka ni imyotsi y'imodoka zitari munsi y'2,500 ku mwaka. Imbogamizi ikomeye iri mu mikoreshereze ya za panneau photovoltaique nuko mu ijoro no mu itumba zidakora umuriro w'amashanyarazi. Gusa imishinga yo gukora ububiko bw'amashanyarazi y'izuba nayo imaze kuba myinshi mu isi. Ibi bisobanuye ko turimo kwinjira mu mpinduramatwara y'izuba. Dushobora kuba tugiye gukoroniza izuba. Mu 2013 amashanyarazi aturuka ku zuba yakoreshwaga mu isi nta nubwo yarageze kuri 1% by'amashanyarazi yose isi ifite, yari 0.2%. Kubera igabanuka ry'ikiguzi cy'amashanyarazi akomoka ku zuba mu 2050 babara ko amashanyarazi isi zabikoresha 27% byayo azaba akomoka ku zuba. Icyo gihe izuba niryo rizaba ari isoko ya mbere y'amashanyarazi adasaza kandi adashira azaba akoreshwa mu isi, ayo bita energie renouvelable. Mwibuke izuba ryohereza ku isi mu isaha imwe imirasire ingana n'amashanyarazi isi yose ikoresha mu mwaka wose. Dore ko uyu munsi izuba ribyazwa umusaruro ku isi yose. Mbere na mbere ingufu z'izuba zikururwa zikoreshwa mu byitwa energie solaire thermique. Ni ugufata imirasire y'izuba bakayihinduramo ubushyuhe abo mu burengerazuba bw'isi bakoresha bashyushya amazu yabo mu itumba. 70% by'ingufu z'izuba zose zikururwa zikoreshwa ibi. Ubushinwa nibwo buzi imbere mu gukora ibi. Ubushobozi bwa 70% by'ubushobozi bwose buri ku isi mu gutunganya ingufu zikomoka ku zuba bufitwe n'Ubushinwa. Ubushinwa buzi imbere kuri iyi ngingo kubera ko ari cyo gihugu kirusha ibindi byose mu gukora ibyuma bikurura imirasire y'izuba, capteur thermique. 30% by'ubushobozi bwose bwo guhindura izuba mu mashanyarazi bikorwa na za panneau photovoltaique. Ubudage nibwo bwa mbere mu gukora amashanyarazi menshi binyuze muri za panneau photovoltaique. Ibindi bihugu bizi imbere kuri iyi ngingo ni nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa na none. Ubushinwa bufite za panneau photovoltaique zitanga gigawati 15 z'amashanyarazi. Gigawati imwe y'amashanyarazi ishobora gukoreshwa n'ingo 500,000 zubatse mu buryo bw'abanyaburayi, hahandi buri cyose gikoreshwa n'amashanyarazi. Ubwo za panneau photovoltaique z'Ubushinwa zishobora gukoreshwa n'ingo 7,500,000. Irindi koranabuhanga ryo guhindura imirasire y'izuba mu ngufu abantu bakoresha ni ibyiswe energie solaire thermodynamique, banabyita solaire thermique à concentration. Ni koranabuhanga ryo guhindura imirasire y'izuba mu bushyuhe, hanyuma ubwo bushyuhe bakabukuramo amashanyarazi akoreshwa bisanzwe. Munsi ya 1% by'ingufu zose izuba ryohereza ku isi zigakoreshwa mu mashanyarazi nizo zikoreshwa muri ubu buryo. Espagne ni ikoresha cyane ubu buryo, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuhinde, Maroc. Urugomero rwa mbere ku isi rutunganya ingufu z'izuba hakoreshejwe ubu buryo ni urwa Ivanpah muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubuhinde bwo bufite ingomero 2 zitunganya ubu bwoko bw'ingufu. Ubuhinde ni kimwe mu bihugu bifite ahantu hanini ho kubaka ingomero zitunganya ingufu z'amashanyarazi y'izuba, kuko Ubuhinde bufite kilometero kare 3,300,000 z'ubutaka bwagenewe gutunganyirizwaho imirasire y'izuba. Ubuhinde nabwo ni nkatwe, buvamo izuba iminsi 300 ku mwaka.
kuba Ubuhinde ari cyo gihugu cya gatatu ku isi mu kohereza mu kirere cyacu ibyuka bicyanduza, kandi Abahinde bagera kuri miliyoni 300 bakaba nta mashanyarazi bafite. Niyo mpamvu Minisitiri w'Intebe w'Ubuhinde Bwana Narendra Modi mu 2015 yifatanije n'Ubufaransa batangiza ihuriro mpuzamahanga ry'ibihugu bivamo izuba ryinshi, rikaba ihuriro rigamije kubyaza amashanyarazi izuba ribicanaho hafi umwaka wose. Ni ubufatanye bw'ibihugu 121 byinshi biherereye ahantu izuba riva ari ryinshi, bikaba ibihugu bishaka kuribyaza umusaruro ariko bikabura mikoro n'ikoranabuhanga. Ari nayo mpamvu byishyize hamwe n'ibihugu bikize ku nganda bikanagira ikoranabuhanga ryo guhindura izuba mu mashanyarazi, ariko bikagira n'amafaranga yo kubikora. Ubunyamabanga bukuru bw'iri huriro buyobowe n'Ubuhinde. Abashakashatsi n'inzego mpuzamahanga zigamije iterambere babara ko mu 2050 mu ngufu z'amashanyarazi isi zabikoresha 80% zizaba ari ingufu zidakama kandi zidakomoka ku bicukurwa mu butaka nka petrole na gaze cyangwa se amakara. Zizaba ari energie renouvelable. Muri 80% terawatt-heure zigera ku 40,000 buri mwaka zizajya zitangwa n'izuba. Ubuso bugera ku birometero kari 500 buzaba buriho za panneaux solaires photovoltaïque n'izindi ngomero zitunganya ingufu z'izuba. Bitewe nuko ku isi nta muntu cyangwa se igihugu kivuga ko izuba ari iryacyo, birashoboka ko izuba niritangira kubyazwa amashanyarazi mu buryo buhamye, abantu benshi mu batuye isi bazabona amashanyarazi. Hashobora kuba hatazongera kugaragara igice cy'isi kiguma mu mwijima buri gihe mu ijoro iyo ahandi habona.